Mwaramutse bwana Mari Shukurani. Mwaramutse, mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya 11 Gashyantare 2024 Kigali mu Rwanzuye ku isaha saa 11 z'igitondo. Aba nifuza kukubaza amakuru ingenzi agezweho by'umweru kwa cyane n'imirwa nikomeye ikomeje kuba gatatu 23 ndetse na FARDC. Byifashe gute muri iki gitondo? Ari kigitondo amakuru rero byari nuko hari abafirikare benshi benshi abarimo bazarenga ndetse n'abafaridese bagotewe na M23 mu mashyamba yo mu bice bya teritwari ya Masisi ndetse na Nyiragongo. Yego, ibyo byagenze gute se muri iki gitondo imirwano yabamaze gutangira? Bo imirwano irimo iraba magingo yangayo isa naho itarakomera cyane, ariko hari udutero shuma nyine n'ubundi turimo turakorwa n'abo ngabo bafatiwe mu mashyamba atandukanye. Barafashwe cyangwa baragoswe? Kugotwa navuga ko ari ugotwa, ariko nanone barebye nabi n'ubundi bakomeza bagafatwa kubera yuko bica naho urugamba rwabakomereye cyane. Hari imirwano yabereye ku munsi ejo mu bice byitwa Kaciru. Hari rero abasirikare barimo nabo bahunga berekeza za Nyanzare, Kikukuzicana na Miragi. Ahongaho rero mu mashyamba niho hagiye haguma abasirikare benshi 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 b'abazarendo. Ubu ngubu rero harimo imirwano cyane iducyashima bashaka gutika ababagose. Yego, mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo ndetse uratubwiye uti muri iki gitondo hari kuba utwo dutero shuma, ubundi byagenze gute kugira ngo babaze kwisanga bagotewe hagati mu gihe abandi ejo twabonye bari bayabangiye ingata? Bo icyabaye ni uko nyine n'ubundi yabayeho kugaba ibitero ku mutwe wa M23 wagabweho ibitero mu bice bitandukanye bitewe n'amabwiriza yatanzwe na Minisitiri w'Ingabo. FARDC rero yagabye ibitero mu bice bitandukanye, yaba ari muri teritwari ya Nyiragongo, Masisi ndetse n'ibindi bice bitoya bya Rutshuro. Noneho rero biza kurangira cyane cyane mu masaha y'umugoroba, niho intambara yakomeye cyane muri ibi bice bya Kaciru. Noneho birangira umutwe wa M23 rero unesheje utangira kuremza bamwe imisozi, ariko abandi mu guhunga bagenda baburira mu mashyamba. N'ubungubu rero hari abagoswe bivugwa yuko rwose ngo ari benshi cyane, kuko hari n'abaturage bagera ku 30,000 nabo bari barimo bimuka bahunga iyi mirwano. Bamwe muri bo rero nibo bavuga yuko hari abasirikare bagiye bacika mu mashyamba babuze aho banyura n'imbunda zabo, naho abaturage bo M23 bakagenda babatambutsa nyine bahunga. Yego, Bwana Mari Shukurani, imirwano iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda igaragaramo koalisiyo zitandukanye. Kuri ubu ngubu hari amakuru ashyushye ari kugarukaho cyane, nyemerere nsome iby'inkuru maze nkubaze umwuka uzindutse ndetse n'uko kugeza ubu ngubu zaba byifashe nkurikije amakuru yari arimo avugwa ku munsi w'ejo kwa gatandatu. Yego, ni imodoka ya gisirikare ingabo z'umuryango w'abibumbye MONUSCO ikaba yarahagaritswe na wazarendo mu bice byo muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Aha ni mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bikaba byaravuzwe ko iriya modoka y'ingabo z'umuryango w'abibumbye MONUSCO yahagaritswe na wazarendo mu masaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo kuwa gatandatu ku itariki ya 10 Gashyantare 2024. Nk'uko byavuzwe, iriya convoy ya MONUSCO yahagaritswe ubwo yari igeze muri karitsiye yahitwa Mahyukta ani muri centre ya Sake ku mpamvu z'uko wazarendo bashinjaga MONUSCO kubakorera uburiganya nyuma y'uko wazarendo yaherukaga kurasirwa mu bice bya Murambi muri teritwari ya Masisi. Hari kwa gatanu ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kabiri 2024 nibwo rero wazarendo yarasiwe mu gace ka Murambi ahawuze inkambi y'ingabo za MONUSCO abo mu itsinda ry'abasirikare bari bari muri operation bise Springbok. Okay, bigasobanurwa ko abo bazarendo bari berekeje mwakari agace bazi ko MONUSCO ariyo basanganiye mu 23 yaramaze kwigarurira aka gace, mu gihe rero MONUSCO yari yamaze kwakura ibirindiro bikaba byararangiye abarazarendo barashweho bamwe barapfa abandi barakomereka abandi baburirwa irengero. Gusa umubare w'abaguye muri iyi mirwano ntabwo uramenyekana kugeza ubu. Ni mu gihe kandi ku munsi wo kuwa gatanu ku itariki ya 9 Gashyantare 2024 wazarendo
Kindo yashyize inyandiko hanze zishinja Monisco kuba ihemukiye Wazalendo ndetse kandi ko bashinja iyi Monisco gukorana na wa na M23 mu by'ukuri bwana Omar Shukrani. Uyu mwuka mubi watangiye gututumba hagati ya Monisco ndetse na Wazalendo mu gihe Monisco yari imaze igihe gito yemeye ko igiye gukorana na FARDC urabona twaza kwitega iki bo ikiriho cy'ambere na mbere nakubwira nuko ataranga byo nyine byabaye kubera yuko no ku munsi w'ejo n'undi ikinca sahabere imyigaragambye ijya kumera nk'iyo ngiyo ikiriho rero nuko n'undi bizakomeza kugorana abumvikane bwa Wazalendo ndetse n'iyi kwarice yose ya FARDC ndetse n'undi bizakomeza kuba ari ibintu bitoroshye na gato urumva rero n'undi nibyo biri bukomeze gutuma umutwe wa M23 ukomeza gutsinda kurusha iyi kwarice yose ifasha FARDC guhangana na M23 ni ikibazo byo rwose gikomeye cyane. Yego, abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kuba bahagariye bagaragaza ko babangamiwe cyane n'ibiri kuba kugeza ubu ngubu ni nk'ibihe bibazo wenda abaturage batuye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bagejeje kuri abayobozi bakomeye bagira uruzinduko muri intara barimo umugaba mukuru wa FARDC General Christian Chiwewe ndetse na Minisitiri w'umutekano Jean-Pierre Bemba Gombo. Bo bimwe mu bibazo abaturage bakomeje kugaragaza harimo yuko babangamiwe n'umutekano muke n'abandi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru. Ikindi kandi bagaragaje ibibazo by'ukuntu abana batoya barimo baroherezwa ku rugamba, yewe hari abaca muri Wazalendo hakaba hari n'abaca no muri FARDC muri rusange bakaba rero bari koherezwa ku rugamba bikarangira bahasize ubuzima. Ibyo ngibyo nabyo babigaragaje. Ikindi nanone kongera kugaragaza yuko ngo hari abasirikare bo mu bindi bihugu mu by'ukuri badafasha FARDC ahubwo baba bashaka kwisahurira ari nabyo by'ibingibi urimo urabona barimo baragaragaza yuko iyi MONUSCO nayo ishobora kuba ifite uruhare mu guhungabanya umutekano wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva byinshi mu by'ukuri ariko icy'ingenzi cyangwa se icy'ibanze bavuga ni uko bifuza ko umutekano wagaruka n'amahoro arambye akaba ariyo yakongera kugaruka. Yego, Bwana Omar Shukrani ku munsi w'ejo kuwa gatandatu ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 2023 ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bitandukanye iri wasakara amakuru avuga ko M23 yamaze guhanura drone ya FARDC mu by'ukuri kugeza ubu nyuma y'uko M23 ikoze iki gikorwa navuga ko ari igikorwa cya gisirikare kidasanzwe. Urabona ari igiki cyabyahinduye ku rugamba by'umwihariko ku bijyanye n'uko FARDC yarwanaga. Ikiriho ni ibintu byakomeje no kugarukaho cyangwa se kugaragara ku munsi w'ejo mu bice bitandukanye habaye imirwano cyangwa se byabereyemo imirwano. Ikijyanye no gukoresha ikirere rwose cyagabanutse barimo barakoresha ikirere by'igihe gitoya cyane bigaragara ko nyine barimo baratinya ko uyu mutwe wa M23 wakomeza kwangiza cyangwa se guhanura nyine izi ndege zikoreshwa mu ntambara. Yego, kugeza ubu ngubu ku birebana na deployment ho bimeze bite muri iki gitondo FARDC yaba yongeye kwipanga nkuko bisanzwe buri gitondo bimeze bite ukurikije wenda makuru wakiri ndetse n'ibyo wagiye ubona uhereye igoma muri iki gitondo? Bo ikiriho byo deployment irimo irakorwa rwose abasirikare ni benshi boherezwa ku rugamba kandi noneho harimo harakoreshwa ibikoresho kabuhariwe cyane cyane Sadec ku munsi w'ejo niwe yakomeje kugaragaza n'ubundi ko ifite rwose ibikoresho abatanzaniya batangiye n'ubundi kujyana bya bikoresho byari birimo biza ku rugamba. Na n'ubungubu rero mu gitondo nagiye mbona ryama VM bigaragara yuko yarangije kwiyongera biragaragara kandi ko yaba ari n'imbunda z'umusaga nazo zikomeje kwiyongera ku rugamba kubera ko imodoka zitwara ibikoresho zirimo ziraba nyinshi. Ndetse urebye muvoma militaire urabona ko iteye ubwoba cyane.
Yego biteye ubwoba kugeza amagingo ajya bikomeje kugenda bitangazwa ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamaze gutera umugongo inzira y'ibiganiro ndetse ibingi byaje bigaragazwa n'imyiteguro yagikorwa abasirikare bagiye bazanwa yaba babasadeke yaba boherejwe n'u Burundi ndetse nuko bakomeje kugenda bashishikariza abasivili kwinjira mu nzego navuga ko ari za gisirikare mu by'ukuri kuri ubu ngo bikomeje kugenda bigaragara ko imbaraga zose kisekedi yambaje zitari gutanga umusaruro uri kubona abagiye gukurikira wiki bwana Umar Shukrani ikiriho nyuma y'amabwiriza urumva no gutegereza tukareba nyuma y'amabwiriza ndetse n'impinduka zagiye zikomeza gukorwa cyane cyane mu gushyira imbaraga kuri sadeke ndetse na munusko tuzategereza turebe ariko bitabaye ibyo n'ubundi sharidese na kwanseya igakomeza gutsindwa ikigaragara nyine ni uko umutwe wa M23 ushobora kugenda n'ubundi wongera ibice bitandukanye wafashe ugakomeza kubyigarurira ariko wenda twategereza aya mabwiriza yatanzwe noneho tukareba uko bizagenda kubera yuko bitari ibyo rwose Kivu y'Amajyaruguru irakomeza kwatakwa n'umutwe wa M23 cyane cyane ahakomeza kugaragara ibikorwa by'ubugizi bwa nabi dore ko muri iyi minsi birimo birasa naho byiyongereye Yego ibiri kwiyongera kuri ubu ngubwa no Mari Shukrani ni ibihe bitandukanye nibyo twari tumaze iminsi turi kugenda tubona bo ikigaragara harimo harakorwa iyicarubozo harimo harakorwa kandi ibikorwa by'urwango rukomeye cyane n'amagambo akaba yongeye kongera kuvuga bikomeye cyane cyane abwirwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda abona ko bakomeje kongera kwibasirwa yaba ari muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru ntabwo ibintu muri iyi minsi rwose bimeze neza bisa naho byongeye kuba bibi cyane abantu barimo baricwa ku mbuga nkoranyambaga harimo haratambuka amafoto amavideo n'ibindi bigaragaza ubugizi bwa nabi n'ubundi burimo bugakorwa n'abanyekongo yego bwana Umar Shukrani ndakumva kugeza ubu kuba imirwano ikomeye iri kuba mu ntara Kivu y'Amajyaruguru turabiziyo hari kuba imirwano ntabwo babyoroshye ko uwo muhanganye abasha gukoresha ikirere aza muri hafi ya eneo ugenzura mu by'ukuri kuba Jean Pierre Bemba ndetse na General Christian Chiwewe baraje Goma ndetse na Kisekedi arahaza twakurikiye amateka tuzi byagiye biba ku bwa CNDP aho Joseph Kabila nawe yigeze kuza igoma ari urugendo rwe ntirumuhire kuke mu 23 kuri umugu twavuga ko yabiri korohera abagerageza gukoresha ikirere by'umwariko abona avuga ko arabo bahanganye mu bwisanzure ndetse no gutembera mu mujyi wa Goma ubona bitaterwa n'iki kugira ngo iborohere ko bakora ingendo uko bishaki mu gihe tuzi ko handi bitapfa gushoboka ku mpande ziba zihanganye bo necereza yuko ikigaragara ni uko umutwe wa M23 ufite stati yawo yarangije kubaka utandukanye n'uwo guhungabanya umutekano w'igihugu ahubwo ari ugukora igishoboka cyose kugira ngo bagarure amahoro mu bice bitandukanye by'igihugu mbere na mbere kandi gutabara abaturage barimo barahohoterwa mbese bitandukanye nyine no guhungabanya umutekano uko iyo mitwe yindi yagendaga ibikora ni nayo mpamvu bareka nayo mabwiriza agatangwa niyo mpamvu bareka aba baturage bakamera neza ni nayo mpamvu ubona n'uyu mujyi wa Goma utari wafatwa niko njyewe mbibona ni uko sitati yabo idafite ishingiye cyane cyane ku bijyanye no guhungabanya umutekano ahubwo ari ukugarura amahoro yego bwana Umar Shukrani ndakumva ndagira ngo dufashe duhere ku munsi w'ejo ku gicamunsi ubwo Jean Pierre Bemba yamaraga kurandinga ku kibuga mpuzamahanga cya Goma utubwire ubundi uko ruzagenze ndetse no kugeza amagingo ya ibikorwa ari kugenda akora bitandukanye bo amagingo ya ngaya ibikorwa byagiye bikorwa n'uyu muyobozi ndetse nabo bari bari kumwe bose kimwe nabo yaje atanga harimo nka guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru harimo uyoboye operasiyo ubwo ndavuga Farisi Kabwe uyoboye operasiyo n'ubundi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru n'abandi bose mu nzego z'umutekano harimo n'abapolisi yabanje kugenda asura ibikorwa remezo bitandukanye bya gisirikare ndetse n'ibindi byose bikeneye kurindwa
noneho agenda kandi atanga amabwiriza hamwe n'abayobozi bo bari bari kumwe bose bayahereza abo ngabo bayobozi bigera naho rero atangira gusura bamwe mu basirikare bari ku rugamba agenda atanga amabwiriza nyine atandukanye ariko cyane cyane icyakomeje kwibandwaho magingo aya ngaya akaba ari uguhangana n'umutwe wa M23 ngo bakawambura ibice byose wigaruriye ikindi ariko harimo nanone kunengwa bikomeye cyane n'abakurikiranira hafi bya politiki ndetse na diplomasi kimwe kandi n'igisirikare muri rusange aho bavuga yuko yarangije kugaragaza guciririka gukomeye kubera ko mu bayobozi bagiye basura hagiye harimo n'abayobozi b'imitwe yitwaje intwaro kandi ngira ngo urabizi yuko barangije kuvuga ko iyo mitwe bayisezereye ubwo ndavuga nka FDLR ndavuga n'abandi bacancuro batandukanye ngira ngo nimba wagiye ubona amafoto yagiye acicikana mu nama yagiye akora harimo n'abazungu nyine babacancuro kandi urabizi ko mu by'ukuri ibyo ngibyo uko byasa kose ntabwo biba byemewe ariko bagiye bakorana inama mu buryo butandukanye ukabona rwose biteye isoni kubona umuzungu yambaye impuzankano za FARDC bagerageza kwihisha ariko bikaba bigaragara ukabona izo FDLR barimo kandi baravuze yuko ngo batazongera gukorana mbese ukabona ari ibintu biteye isoni ubwo rero kugeza amagingo aya ngaya ikigaragara amabwiriza yatanze asa naho yatangiye kubahirizwa kubera ko mu bice byinshi rwose birimo umutwe wa M23 ubungubu hazindutse hagabwa ibitero gusa nanone hakomeje kuba intsinzwi igaragarira buri wese kubera ko magingo aya ngaya hari ibice bitandukanye umutwe wa M23 watangiye gusubiza inyuma amo iyi koalisiyo ya FARDC ngira ngo banumvishije yuko baherutse n'ubundi no guhanura indi drone urumva ko ibintu bitoroshye yego kubiri ya drone M23 yatangaje ko yamaze guhanurwa ubundi urabona ari ingaruka byateye mu mirwano yabaye uyu munsi cyangwa FARDC imirwano yajemo ni mu rwego rwo kugira ngo yihimure ku gyombo gikomeye yari yarayigize bo ikiriho bagize igihombo gikomeye ndetse n'ingaruka ziragaragara kubera ko na magingo aya ngaya barimo barakoresha ikirere bigengesereye kubera ko bimaze kugaragara yuko rwose bitagishoboka umutwe wa M23 ufite gukomera gukomeye ufite ubwirinzi bukomeye bw'ikirere ndetse bigaragara ko nawe ugikontorora urumva rero barimo baragira faiblesse rwose yego kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko ku ruhande rwa FARDC umunsi ku munsi bakomeje kugenda bagirira ibihombo muri iyi mirwano ndetse n'imirwano imaze imyaka ibiri irenga ndetse kuri ubu ngubu bikaba binagaragara ko umunsi ku munsi irushaho kugenda ikomera ubundi mu by'ukuri ubona ari igiki gituma FARDC ikomeza kurwana kandi nta ntsinzi igeraho ndetse ntinabashe kuba yakerura ibwire ubutegetsi bwa Tshisekedi ko babona imirwano batazayibasha ikiriho nta kindi hano harimo amakerikeri kubera ko harimo abakora intambara ariko mu by'ukuri atariyo bagamije ahubwo bagamije kwisahurira n'ibindi ugasanga nyine uru rugamba wenda rwashyizweho imbaraga nonona na FARDC ariko abandi muri rusange ugasanga ntago babikora kinyamwuga ahubwo barabikora bisahurira n'ibindi kandi urabona ni kugira ngo iki gisirikare kizumvikane ikwaritiyo yose izumvikane ni ibintu bigoye cyane yego mu mirwano iri kuba ndetse kuri ubu bitangazwa ko mu kibaya cya Kibumbe ibintu bitoroshye mu by'ukuri kugeza ubu ngubu kuba kiriya kibaya ari agace gakunze kuberamo imirwano M23 ntikunda kuharenga ngo yigire imbere ndetse na FARDC ntibasha kuba yabasubiza inyuma by'umwihariko ndetse biranatangazwa ko agace k'akanyamahoro kuri ubu ngubu gashobora kuba kagenzurwa na M23 mu by'ukuri banabiterwa n'iki kuba iyi mirwano ibera mu kibaya nta ruhande rubasha kwigiza inyuma urundi cyangwa se urundi rwigira imbere ikiriho biterwa n'imiterere yaho kandi nanone yaba ari umutwe wa M23 ntabwo kucinsamo byoroshye
ikindi kandi none FARDC nago yapfa kuhareka burundu kuko kuhareka no kureka umutwe wa M23 uhita ukontrola ikibuga ikibuga kigeje cyagoma cy'indege isano isano n'undi igoma cyangwa se ibice bitandukanye n'undi bikikije umujyi wa Goma byahita bifatwa rero nako bapfa guhita bahareka ikindi kandi nanone bitewe no kuvuga ngo hari abandi baza gufasha imitwe ya M23 cyane cyane ngira ngo urabizi ko baba bavuga ko ingabo z'u Rwanda ziza niyo mpamvu rero baba bashaka ngo kuba baharinda nyine kugira ngo bazibuze urumva rero nabyo ni impungenge mu by'ukuri baba bafite Yego bwana Mari shukurani reka tugushimire cyane dusore zangaha ubwo kuri iki cyumwe rukomeze ubane natwe ugende tugezo update zitandukanye by'umwe ariko ku makuru akomeye y'ibirego biri kubera ku mirongo y'imbere y'urugamba murakoze murakoze